umutwe wa m 23 watangaje yuko ku cyumweru wafashe umujyi wa ishasha uherereye ku mupaka wa Republika ya ya congo na uganda mu majyaruguru y'intara ya kivu ya ruguru mu kilometero 6 uvuye mu muji wa rushuru ku mashusho yashyizwe ku mbuga nkoranyambaga na bamwe mu bakuri mv3 Haraho umwe mu barwanyi b'uyu mutwe yagaragaye abwira abasivili baje kubareba ati m23 ije kubacungira umutekano n'ibyanyu za FDLR ntabwo muzongera kuzibona fdelr igomba gusubira iwabo mu rwanda abamayimayi bari bari hano mu babwire baze dufatanye dufatanye kubaka igihugu cyacu ati aho m23 iri nta kibazo kiba gihari uruhande rwa leta ya kongo ntacyo ziravuga kuri uyu mujyi wa ishasha wafashwe muri iki kiganiro kitari kirekire abayobozi ba m 3 hari aho bageze baragira bati ikigiye gukurikiraho ni ugukomeza kwirukana fdl na Wazarendo ndetse n'ingabo za kongo Burundi kugera tugaruye amahoro mu bice byose izo ngabo zagenzuraga emuventura yumvikanye ibwira abaturage iti turababwira yuko fdl n'ingabo z’u Burundi ndetse n'iza kongo bagomba kwirukanwa ab’i Burundi bagasubira iwabo mu burundi ab'i rwanda bajye iwabo ahangaha ni muri kongo turashaka kugarurira abanyekongo amahoro bamaze igihe barabuze radio okapi yegamiye ku muryango w'abibumbye yo ivuga yuko ishasha yafashwe nyuma y'imirwano yamaze amasaha makeya yabaye mu gitondo cyo ku cyumweru hagati ya emuventuwa n'abarwanyi ba Wazarendo ahitwa buganza mu kilometero cumi n'ebyiri uvuye ishasha Wazarendo ntiyabashije kwihagararaho mu buganza ibyatumye abarwanyi ba emuventuwa binjira muri ishasha nta mirwano ibaye muri uyu mujyi hari hashize igihe wabarira mu mezi ingabo za leta ya kongo frdc zihavuye zihasiga harinzwe na wazarendo bivugwa yuko ahagana saa kumi za mugitondo n'iminota makumyabiri ari bwo'igisirikare kiyobe na majajeeno sulutani makenga kinje mu muji rwaagati wayishasha nyuma y'ukuriro ry'ingabo z'ubutegetsi bwa kinshasa zinanewe kurinda uyu muji ndetse zivana muri uyu muji kubera gutinya urugamba rwari kwaduka ariko kwa nanone byatewe n'uko M23 yabanje kurasa bikomeye buganza hanyuma ivanamo imisozi bityo bafata umujyi wa ishasha mve3 yafasha umujyi wa ishasha mbere y'amasaha makeya kugira ngo agahenge ko guhera saa sita z'ijoro ku cyumweru kumvikanyweho hagati y'ubutegetsi bw'u rwanda ndetse na kongo irwanda gatangire umutwe wa M23 watangaje yuko utarebwa ntayo yu masezerano y'agahenge yumvikanyweho mu cyumweru gishize n'abategetsi b'u rwanda ndetse na kongo kubera ko ngo utari watumiwe BBC yibajije ikibazo kigira kiti kubera iki ishasha waba umujyi w'ingenzi muri iyi ntambara mu gusubiza bati ishasha ni umujyi uri ku mupaka utuwe n'abaturage babarirwa mu bihumbi amagana uri hafi y'icyaga cya rwicanze lac laque edouard ni mu birometero mirongo ine mu majyaruguru no mu kirometero mirongo itandatu uvuye mu mujyi wa rushuru ahagana mu majyepfo agace kose kari mu majyaruguru y'intara ya kivu ya ruguru ishasha ni inzira y'ubucuruzi bwambukiranya imipaka hagati ya kongo ndetse na uganda inzira iva kuri uyu mupaka ica muri centre ya nyamirima keshero kiwanja rushuru Center rumangabo no kumanuka ujya igoma kuba m23 ifasha uyu muji isa naho igenzura imiji myinshi iwukikije kandi ikagenzura imihanda minini y'ubucuruzi hagati ya uganda n'ibice byinshi mu burasirazuba bwa kongo muri kivu ya ruguru umupaka wa ishasha uri mwikoreshwa cyane nyuma y'uwagoma kasindi muri territoire ya beni na bunagana muri territoire ya rushuru ubukungu muri uyu muji bushingiye hanini ku bucuruzi bwambukiranya imipaka n'ubucuruzi bw'amafi kimwe n'imbaho nk'uko bivugwa n'abategetsi muri kivu ya ruguru ishasha ni akandi gace k'ingenzi cyane ku bucuruzi kafashwe na m23 mu gice gisatiraho muri kongo bita gran hafashwe nyuma yavicumbi Nyamirima yongana n’ahandi. mu mpera z’icyumweru gishize igisirikare cya leta cyari cyavuze yuko kizisubiza ibice byose byafashwe na emuventuwa umujyi wa ishasha ufashwe mu gihe no ku gatandatu uyu mutwe wari wafashe nyamirimaisantere izwi cyane ko ariyo ikomeye muri gurupe ya binza gufata ishasha bivuze ibintu byinshi muri politiki ya emuventuwa iyi ntambara irimo imibare myinshi cyane uruhande rwa mv3 cyane cyane uyu mutwa m 23 wa warwaniraga gufata bwangu ishasha kubera yuko babizi neza ko haburaga amasaha make cyane kugira ngo agahenge kemeranyijweho n'ibiganiro bya rwanda gatangire kubera yuko kagombaga gutangira saa sita z'ijoro z'u rwanda no Burundi ni gihe mu rwanda ndetse na kongo bari barangamiye umunsi w'itariki eshanu y'ukwezi kwa mnanibr2 saa sita rero nibwo agahenge kagombaga gutangira nk'uko byumvikanywe mu biganiro kanatangiye impamvu tuvuze yuko M23 irimo ikoresha imibare myinshi muri iyi ntambara n'uko nyuma y'iyi mirwano agahenge kahise kubahirizwa nk'uko ibiganiro bibiteganya ariko nanone M23 mu byo itangaza utamenya niba ari ukwigizankana cyangwa se bikomeyeho ivuga yuko ibyo kubahiriza agahenge bitayireba kubera ko ngo byavugiwe mu biganiro bya rwanda itari yatumiwemo kuba rero idahagarariwe muri ibi biganiro byahuje baministire w'ubanye n'amahanga ku ruhande rw'u rwanda kongo na angola bivuga yuko idashobora kubahiriza ibyemeranyijwe muri ibi biganiro none se ubundi bishoboka bite yuko rwanda ndetse na kongo niba koko mu barwana batari no kwigiza nkana mu biganiro bashobora gute guhurira muriangora mu biganiro bakumvikana agahenge kandi bavuga yuko harwana m23 ndetse n'ingabo za leta ya kongo ni gutu Rwanda na angola bafatira imyanzuro abarwanyi ba m 23 nta ba kintu bapanze ikibazo buri wese mu wakurikiriye inkuru aracibaza ambasader olivier n duhungire he ministiri w'ubanye n'amahanga w'u rwanda yarabasubije mu kiganiro rutse kugirana igihe poinkwame cyo mu rwanda umunyamakuru wa, Umunya wa igihe yamubajije ibibazo byinshi binyuranye kuri ibi biganiro bya rwanda aherukamo mu gusubiza abanza kumvikanisha yuko agamije gushyira umucyo ku bintu byose byavuzwe harimo n'ako gahenge ni ibibazo byinshi yasubizaga ariko dukuramo ibibazo bibiri gusa mu byabajijwe byose umunyamakuru wa igihe poyini kowe yabujije minisitiri nduhungirehe ati none se nyakubahwa hibajijwe ku mpamvu hemejwe agahenge umwe mu barwana ari we muventuwa adahari mu bisobanura mute umva igisubizo cya minisitiri nduhungirehe ati yari inama ya kabiri y'abaminisitiri yo muri ibi biganiro bya rwanda ni inama rero hagati y'ibihugu ntabwo ari inama hagati y'imitwe ishyamiranye mu burasirazuba bwa kongo ni inama hagati y'u rwanda na kongo bagahuzwa na angora nk'umuhuza ati ibi biganiro byaje kubera ko umubano hagati y'u rwanda ndetse na kongo wari warabaye nabi cyane kubera intambara yo mu burasirazuba bwa kongo ati inama yari igamije kureba ibibazo biri hagati y'ibyo bihugu byatewe n'iyo ntambara no gukemura ibitera ibyo bibazo ati “U Rwanda rugerwaho n'ingaruka z'iyo ntambara binyuze mu mutwe wa fda ahugizwe n'abakoze jenoside mu rwanda ati ni umutwe watera kudutera ushuma ku butaka bw'u rwanda mu myaka ishize olivier nduhungire ati hari ikibazo dufite cy'impunzi z'abanyekongo bavuga ikinyarwanda bahohoterwa muri kariya karere hari n'ibibazo bya kongo ihora ishinja u rwanda ati byatumye umubano hagati y'ibihugu byombi utamera neza ati niho haturutse ibyo biganiro ntabwo ibiganiro bya rubanda bigamije gukemura ibibazo byose byo muri aka karere kubera yuko ni ibibazo by'abanyekongo ubwabo ati hari ibindi biganiro bya nayirobi hagati y'abanyekongo biyobowe n'uwahoze ari perezida wa kenya bwana uhuru kenyatta ati nibyo biganiro bigamije gukemura ibibazo muzi udakemuye ikibazo mu mizi intambara yakongera kugaruka niyo wavuga ngo yarangire ubungubu mu biganiro bya nayirobi hari uruhande cyangwa inzira ya politiki ariyo ibyo biganiro hagati ya guverinoma kuko n'imitwe ye itwaje intwaro kandi ni myinshi hakunda kuvuga yo mu makumyabiri na gatatu kandi hari imitwe irenga magana abiri mirongo itanu hakaba ndetse n'inzira ya gisirikare aho hari haragiye ingabo z'uyu muryango wa w'isitafukamuniti kugira ngo zigarure amahoro muri karakarere kandi byari byarakunze hamaze amezi atandatu yose nta hari agahenge hari sisifaya ndetse na makumyabiri na gatatu ikaba yari yaravuye aho yari yarigaruriye hagera kuri mirongo inani ku ijana by'aho yari yarigaruriye ariko perezida wa kongo asanga ko atari umutwe atari ingabo zirwana nk'uko abyifuza arazirukana muri ibi se olivier nduhungireho yasobanuraga hari icyo utoyemo yewe simba yumvise neza reka we na ndebe niba nabyumva kurushaho mu kibazo cya kabiri umunyamakuru nanone ati ako gahenge kazashoboka agate nyamara emuventura itaratumiwe ahantu kemerejwe umunyamakuru wayigihe olivier nduhungire he mu gusubiza ati mbere na mbere twiyemeje yuko haba guhagarika imirwano hagati y'impande zishyamiranye twiyemeza gukurikirana uko bishyirwa mu bikorwa hari urwego rwitwa adi hoke mekanizimu rusanzwe ruriho ariko twafashe icyemezo cyo kurwongerera imbaraga aho tuzashyiramo n'inzego ziperereza mu bihugu bitatu angora u rwanda na kongo zizajya zihura kugira ngo zirebe neza uko guhagarika imirwano byubahirizwa na ati ntabwo guhagarika imirwano ari byo byakemura ikibazo uhagarika imirwano kugira ngo ubone umwanya wo gukemura ibindi bibazo twumvikanye yuko impuguke zizahura vuba aha ngaha mu cyumweru gitaha kugira ngo baganire ku byerekeye umugambi wo kurandura efudereho ari wo mutwe uteza ikibazo akarere n'u rwanda bazanaganira kandi ku bindi bijyanye n'ingabo ziri muri kariya karere sinzi noneho niba hari ikintu wumvisemo igihe kiti kuva mubaye minisitiri w'ububanyi n'amahanga mumaze guhura n'intumwa za leta ya kongo inshuro ebyiri umunyamakuru wa igihe ferdina atese imbere mu nama mubona hari igihinduka ku buryo kongo yitwara muri iki kibazo Bwana he ati bwa mbere twahuriye muri Zanzibar twagiranye ibiganiro byiza kubera yuko nubwo hari ugushinjanya bisanzwe ariko twagezeho twumvikana ukuntu ibintu byagenda naho twumvikaniye yuko baminisitiri w'u rwanda ndetse na Kongo bagomba guhura vuba hangaha mu rwego rw'ibiganiro bya rwanda ati naho ngaho inama yejo bundi yaturutse ati rwanda twagiranye ibiganiro birebire birumvikana yuko buri muntu avuga ibibazo bimureba ariko hari naho twageze tugirana ibiganiro byubaka icyakora gusinya amasezerano cyangwa se kugira ibiganiro byiza ikintu kimwe ikindi ni mu bikorwa hamaze gusinywa amasezerano n’ibiganiro bigera ku icumi kuva amasezerano guhagarika intambara sinyo i rusaka muri zambia mu gihumbi magana cyenda mirongo cyenda n'icyenda agiyeho ati ''menshi muri ayo ngayo yavugaga ku byerekeye kurandura fdr ntiyashyizwe mu bikorwa'' n'ubu ngubu FDr iracyahari ati ''icyo tugomba kwitaho icya mbere ni ukwiga ikibazo cya congo mu mizi yacyo yose'' nibwo wabona umuturambye ati ''cya kabiri'' ni ukugira ubushake bwa politiki bwo gushyira mu bikorwa amasezerano twemeranyijweho tuzahora dusinya amasezerano ariko ni hataba ubwo bushake ntacyo tuzageraho igihe poyinke pome cyarongiye kiti kongo ibiganiro irabyemera nduhungire he ati mu nama twongeye gushimangira yuko ibiganiro bya rwanda bigomba kujyana n'ibiganiro bya nayiro bivuze yuko niba bemera ko ibiganiro bya nayiro bibi bizakomeza bagomba kwemera kuganira n'imitwe yitwaje intwaro ikorera mu burasirazuba bwa kongo ndabashimye nimugire ibihe byiza ibiganiro byacu kuri jiji o birakomeza